Turabasuhuje, muraho neza ba nyakubahwa, Banyafurika, Banyaziya, Abanyamerika, ku isi yose abadukurikira, dushimishwa n'uko mudukurikirana umunsi ku wundi, kandi tugashimishwa n'uko muba mushaka kwiteza imbere, natwe munaduteza imbere, cyane iyo mukoze subscribe, ituma tubasha kubona abadukurikirana, tukabona ndetse n'ibitekerezo byanyu. Ku bw'ibyo natwe twiyemeje kugira ngo tujye tubereka imyambaro itandukanye igezweho, kugira ngo mujye mwambara mubegwe, mubone ko ubuzima buryoshye. Kandi iyo twaberetse byinshi mu mavideo yacu yatambutse, uko umuntu yagaragara neza, uko yakwambara neza. Ku bw'ibyo turi kugira ngo tubagezeho kositime wadodesha ushaka kwambara kugira ngo ugaragare neza, cyangwa se amahitamo yakugoye cyane. Nk'iyi kositime ni pataro n'ikoti, bishatse kuvuga ngo ni ibara ryiza ryitwa bleu cyangwa se ubururu, ariko ubu ni ubururu bukeye, hari ubukeye, hari n'ubwijimye. Iyo wambaye neza rero buri wese arakubona agasanga uri umunyacyubahiro, kandi koko nta muntu uciriritse upfa kwambara ikoti, kuko ikoti ni iry'abayobozi, ikoti ni ikintu cy'agaciro cyane. Niyo mpamvu tuba tubagezaho iyi videwo kugira ngo mujye muhuza n'andi makote n'izindi videwo mwagiye mureba, kugira ngo babashe kuzamuka mu myumvire, mu myitwarire. Mubona ko cyane abayobozi nibo bambara amakositime, ariko si bo yagenewe. Ubundi kositime yagenewe umugabo uwo ari we wese. Niyo mpamvu kugerageza ukirwanaho, ukigira umutayeri ubishoboye, cyangwa se hari n'abo twigishiriza kuri uru rubuga Ubudozi TV, baramutse bamaze kubimenya babadodera, cyangwa se wowe ufite n'umwana wo kudodesha ushaka kwiga kudoda, ukamwohereza, ukaduhamagara, nimero twarazibahaye 0783694035. Ku bw'ibyo rero tuzirikana ko tuba turi kumwe ibihe byose. Ubwo turatekereza ko inkunga zanyu, ariko dukora ibiganiro gakeya bishoboka kubera kuba turi muri byinshi, ariko inkunga zanyu tuba tuzikeneye, yaba izo mu bitekerezo cyangwa izo mu bikorwa. Bishatse kuvuga ngo agafaranga karamutse kabonetse byaba ari byiza, ubwo byadufasha noneho gukora ibiganiro mu buryo bwimbitse, kuko dufite byinshi byo kubabwira. Ariko kuba umuntu yategura ikiganiro ni ibintu bisaba amafaranga, kuba yabasha gushyiraho izi videwo ni ibintu bisaba amafaranga, kandi Umunyarwanda yaravuze ngo igihe ni amafaranga. Ku bw'ibyo rero inkunga zanyu tuba tuzikeneye, izo mu bikorwa cyangwa se izo mu bitekerezo, bityo nk'Abanyafurika tukazamurana, kandi binyuriye mu kudasabiriza, ahubwo binyuriye mu bikorwa ndetse n'ibyo abantu babona. Ku bw'ibyo iyi kositime urakeka ko mubashe kuyishimira, kuko Abanyafurika ibintu byose turabishoboye, ahubwo ni uko dukeneye kugira ngo twishyire hamwe, dukore ibintu byo kuzuzanya, byo gukosorana, bityo bizatuma dutera imbere mu bikorwa no mu byiyumviro, tuzamurane. Turabashimiye, tubasaba kongera kwibuka gukora subscribe. Nimubigenza mutyo muzamukoze neza, mugire amahoro mu nzira no mu nzu.